Mukamuso. Wati. Uracari hano? Oya, nagiye. Kagenda ubushwe, ambara tugende, mukamuso. Kambara amakoma, nambara se urabona nambaye ubusa? Kiri gitangaza, mukamuso, ukwambara imyenda twagenda. Aho kare uri kumbwira kwambara, hari imyenda aho nguriye uzi mfite yo kwambara? Ariko kamenya kugura we, ugura ngura iki ako? Mukamuso, ubu wagiye kuva iwanyu uza hano utaha indi myenda uzanye, ukaba uzi ko ari nje ugomba kukwitaho nkakugura imyenda yose. Ariko nakuza nzanye imyenda ko wanteruye umuntu batari babazi ibyo agiyemo. Ako nawe ceceka, Wagize Imana Mukamuso. ukazana nambaye ikigutiya kikaba nacyo canje gusaza. Sibugiye uceceka. Ceceka iki? Uragira ngo abantu bose batambuke hano bumve ko naguteruye? Uje ureka ndetse utabizi. Ako mukamuso, uriya ngo Niki? utaguterura ubwira ngo nakukubona. Wari kumbuzwa n'iki? Turabasangwe ndi kose barashyire mu gisirikare. None? Tuzi ko bataga bakazana ikiguri c'amafaranga bavuye i Darifuru. Aho. Naravuze ngo abangaba nibaze mukamusoni bazamutwara nsigare ndeba kambega urubwa. Iyo ureka bakantwara se ko nakuba ndi heza? Ako mukamusoni, ahantu heza kurusha hano ni he? Ko twabyaye abana beza, mukamusoni, ko nkwitaho nkakugabana nkakwira gute, ubu koko ari ahantu heza rutanga? Kunyitaho utangurira imyenda wambara ugahindura, njyewe nkaba ndi mu myenda naje nambaye karo. Ako se ni ndakugurira imyenda, umaze kugera hano wakoze iki? Kutasubiye iwanyu ngo ugende uzane imyenda yose wagiraga wizane hano? Imyenda yose nagiraga ko wari umaze kugira umugore no kugenda akambara imyenda y'abakobwa. Woje reka karo. Ako mukamuso, imyenda wambaraga ubundi si ibyo bitenge Ubundi se wagiraga? warankoye kugira ngo njye imyenda bayikugura ari uko bagukoye. Akoze mukamuso, aho ndagukuye ni hehe? Ariko icambere numwumvikane. Ubwo wowe wumvikanye nande, karo? Sosiyete twumvikanye. Mwumvikanye iki? Aga mukamuso, buriya nkibara kuguterura nagiye so ndamwicaza turicarana, ndamubwira ati: "Nawe urabibona ko ntaki nta mafaranga mfite, kandi izi nka nizo zonyine mfite, ntabwo nagira gute, ntabwo nazigurisha kuko mukamuso yozanywa iki ntiyabata amata." Ndabwira ati: "Reka n'ubundi mutwaye, dore n'ubundi namaze kumugeza mu rugo, nje nzange ndakwishura gake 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 kugeza igihe inkwano zagira gute zizarangira." Mukamuso, nagufatiye ideni nako nubwo ritarashiramo ahubwo azashira tugira ikibazo. Ko ndumva Si kimwishyura, mukamuso. igicuruzwa we, imyaka tumaranye uracyantanga amafaranga, ni ukuri? Kandi nyine ndi kubwira ngo icambere nubwumvikane, iso twarumvikanye ngenda mwishyura gake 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 gake. Ikibazo ufite ni ikihe? Ko data yarampemukiye ni ukuri. Oya, data wakumpaye iyo bashobora bakaza bakankura mu nzu nubwo nayo nyimazemo kabiri, ni ukuri nari kugenda. Ako mukamuso, kuri uvuga ngo yagize nabi ugira nk'umwaka bakagutera inda none ukiri iwanyu. Banza Ko barantera. Ko nari umukobwa muzima wiyubashye, karo. Mukamuso, Uranyemewe. reka nabari abantu uza barize bose bariyubaga kandi babateye amada, nta soni. Oya, ntabwo duje nje naranagwanaga uko ubizi, abahungu bantinya, ninde we no gutinyuka. Mukamuso, ibyo byararangiye ronje naso twarumvikanye. Mbona naratuje Nzoja ngenda kugira ngo nzoja ngenda nari muha make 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 kugeza usundi kugira ngo hasigaye mangahe, mukamuso? Ko hasigaye nkama uzanga amafaranga asigaye nangahe? Ko hari uduhumbi nkatungaye kaba ndakurangije kwano zawe zimaze. Tujogira isoni. Isoni. Erega uracyana mwita ngo ni sobukwe, data ngo ni sobukwe. Ataba data bugoze ntiyakubyaye, wowe si so wawe se? Ni data, ariko se wakoze iki kugira ngo Mana, Mukamusoni. ariko data Mukamusoni. nawe sinzi ibintu yanywaga no Ibyo tubireke, ahantu tugiye ntabwo wadusaba kwanza gutongana. Bara ugende wambare uze tugende. Ahantu tugiye se kandi ni hehe? Nyumvira kandi. Ako mukamuso, Ni iki? ntabwo nakubwiye ko ku cyumweru njye n'akarekezi na gafishi tuzasohokana abagore bacu tukabajana ku ntuza kuri beach ku mazi tugaca kugira. None se ngaho da kuri beach gukora iki, karo? Gusa mukamuso, kuri beach uzi ngo bakora iki? Ni ibiki bakorera Ni yo? ukuvuga ngo iyo bagiye kuri beach, niyo mpamvu tukubwira ngo uja guhindura imyenda, ntabwo waja niyo myenda imeze gutyo, mukamuso. Ngaho da. Umva nyine kubwire ukuntu byagenze. Ubwo twaragiye tuja mu soko tubagurira imyenda, wowe, umugore w'agafishi n'uwakarekezi. Oya se. Tubagurira imyenda kujana ku mazi, urumva turagenda. Ariko Mana we. Nzagusimura mukamuso. Siko, Urumva tubagurira udukabutura n'udushati two hejuru nitwo mugomba kwambara tukaja ku mazi. Mu izina rya Yesu, jewe ketse nibara byo gukenyerera, dore n'igikabutura cyanjye cyarashaje, noja mbyambare, ariko sino kagenda jewe. Ikibazo cyawe rero, Mukamusoni, Oya nicyo pe. ngicyo. Umva Uwo rero, si njyewe sino. Kandi narabivuze mukamuso, narabivuze, ndavuga ati: "Ibi bintu turi kugura mukamusoni ntazabyambara." Nobikenyereraho nta kibazo, karo. Kandi ndikubwira ngo ntabwo wagenda kuri beach ukenyeye, mukamusoni. Kuri beach bakora ibiki? Kuri beach, mukamusoni, ni ku mucanga, ni ahantu haba hari abantu bambaye utwenda tw'imbere gusa. Nga Ahubwo- mu izina rya Yesu, utwo twenda nkaja gukora yiki? Kandi nyine nakubwiye ngo nyine wowe mu bintu byo kugira ngo tububahe mwe twaguriye nyine utuntu tw'udukabutura, urumva ati mwakwambara Izina rya utwenda Yesu. tw'imbere nk'abantu mumaze kubyara abana benshi, tubaguriye udukabutura nutwo dushati Uwo muzambara. mucanga se bakorera hiki? Akoze mukamuso, ntabwo uzi ibintu bakora kuri beach? Kandi ndi gukora. Ntabwo tuja tureba na televiziyo, ntabwo ujabona abantu bari bagiye ku mazi? Nyine se mwebwe icyo mushaka tuzaja kubakorera iki? Umva nyine mukamuso, ikintu ca mbere nyine turagenda twicare nyine muri uriya mucanga, urabizi ko haba hari umucanga ku mazi, tugende twicaremo muri uriya mucanga, urumva tugende nyine tugire ubuzima, tuvuga ati natwe tugira ubuzima. Ariko mukamusoni, waragenze urabona jewe nje kwicara mu mucanga, umuntu ungana nanje ukecuye, Ngaho. Imbyaro zigiye gushiramo, karo. Hakoze No mu mukamuso. bwana bwanje uzabaza. Sinigeze nicara mu mukungugu ngo niyanduze. Oh, Mukamusoni. Ntabwo nicaye. Oya, wariyanduzaga pe, nawe uje ureka. Ni ukuri, nari umukobwa. Mana we, ibaze njewe wakuze ndashobora no gukandagira hasi n'ibirenge, nawe ngiye kuja kwicara mu mucanga. Mbese Mukamusoni, Ntaho nicaye. mu mucanga ntabwo ari nko mutaka risanzwe ngura nyine wandure. Ntaho bitandukaniye kare. Aho se buriye, Mukamusoni? Oya, Ubu mucanga singiye ntakara kwicara mu bihuriye. mucanga. Kandi ikindi, haba hari amazi. Iyo tumaze nyine kwicara ku mucanga, tuta tugenda no guswiminga, tukaja mu mazi tukoga. Izina rya Yesu, guswiminga mu mazi? Se Mukamusoni, izina rya Yesu. Uzi ko hari amazi aba arimo amafi, Karo? None se nyine amafi nyine ntaba ari mu nyanja no mu biyaga byose? Oh, mbega umwanda amafi agira! Ubona uyajya tuzi ibiyavamo. Bikise kandi. Yituma mu mazi, yihagarika amahoro asa nabi. Amafi mu mazi? Njya kogera mu mazi ye n'amafi? Mbese sinabyose ndi gukaraba jewe nomara umunsi Gusa ntakaravye. Mukamusoni, abantu bose bari gukarabira mu mazi, abantu b'abazungu, abantu bose bazi ubwenge, bafite amashuri bize, batameze nkawe, bose baba bayobewe ko ayo mazi arimo amafi, kandi amafi nyine ajya yituma mu mazi. Nibyo bibisha kuba abantu bize cyangwa abazungu baje mu mazi, nanjye ngenda njye mu mazi nkaraba. Ntago se nakarabye? Ikintu gitangaza. Ngenda akaraba badaheruka gukaraba, Si ariko njye Mukamusoni, nabirangiye. Si nko kuja muri dushe ngo ukarabe, ni ukuja mu mazi ukoga nyine, ugaswiminga. Oya, njye ibyo bintu byo guswiminga ntago nabikora. Mukamusoni, cyo kwangira nawe rero ntushaka gusirimuka. Ako suri kunyangira ikikaro? Gusirimuka ni ukuja mu mazi, ni ukuja kwicara mu bitaka, ni ukuri. Nuse Mukamusoni, si wowe umbwira ngo nje mba romantique, ngo nje nsirimuka, ngo nze ngira gute? Ese kuba Noneho romantique ni ukunjana mu mazi? Ni ukuri. Si kugusohokana se, Mukamusoni, kakujana kuri beach, kakujana ku mazi, tugaswiminga, tukagira ute, aho ibintu byose baba byanze pe, baba wabineyemo, wabizambije. Ayo mazi uvuga se yandi umwana akazitunga yaguyemo? Oya, ntabwo ariyo. Nusura mwana akazitunga ko yaguye muri Rushoga, yaguye hariya mu kukunduza kuri beach. Nyine se si amazi kayo Oya, ngayo? biratandukanye, Mukamusoni. Aha, Urumva hariya hafi bari ngiye guta ubuzima bwanje do, ndashaje, mpora ndira ntaka imigongo, ntaka ibiki. Akoze, Mukamusoni. Ariko urupfu ruje umuntu Umuntu arahunga. ugwa mu mazi agapfa ko ari umuntu uba utazi koga, kandi ko iyo ufite umuntu uzi koga nkanje aragufasha nyine uko gukoga neza ntiworohama. Oya Karo, sinja kwizera, urabizi, ni ukuri. Akoze, Mukamusoni. Kandi naba ari abagabo, ziriya nubwo ngo kubwira ngo irindagira ibicece, iriya ndayoja mu mazi ikaja gutabara. Oya, Nukuri. bakarekezi bo ntibazi koga, n'ubundi ntabagutabara. Niyo mpamvu nawe navuze ati nye ngomba kuba mpari. Oya, kuko ko ndakwizera. N'abagore bagafishi n'abakarekezi bose ni nje bashingikirizeho, ndahari nabo ntibasha muri ariya mazi ngo boge barohama. Nuko Bose babonye aho bagashira. bashingikirijeho. Yego, ufite umubiri muto mutoya, ntamagara ugira, ariko Karo nawe amazi yo kumira. Ese Mukamusoni, none uragira ngo dukore gute? Oya, nje ntago njyayo, ni ukuri. Mugenda nje. Ntabwo nzigana byakunda, Mukamusoni. gutekera. Ubwo gafisha haba harimo n'umugore we Karekezi n'umugore we njeme kano amaso meze nk'urujanga koko. Ariko nsiri gukanura amaso, wobiretse uri kuja hehe? Oya Mukamusoni, ntabwo nabireka. Ubwo se abantu b'abagabo tuje dupanze ibintu, turabinogeje, tugiye no mu isoko, tuguze imyenda, ibintu byose tubishyize ku murongo. Ahubwo uyimpereze nyikenyerere. Oya, dore ntayo niyambara wakenera, ikiguta. Mukamusoni. Nawe nutayambara nanjye ndayijyana nyisubize ku isoko, babagere basubize Ni ukuri amafaranga yanjye. kw'Imana, ukora ibyo wumva, sinokwambara ikabutura ngo nsohoke muri iyi nzu. Mukamusoni, kankwereke Ariko noneho. siko ngiye kugira abakwe n'abakazana, ni ukuri. Reka tworoshe ibintu noneho, tureba ko twamaze kwipanga, ibintu twabinogeje. Reka noneho ambara turiya twenda tugende. Ntabwo urajya mu mucanga, nta n'ubwo urajya mu mazi, ahubwo turiya duteye ku mazi, turagenda tuhajyame muri twifotoze noneho gusa. Ibi ni ibiki noneho mboneye aha ngaha, Karo? Ngiye njya kuryama kuri izo ntebe se? Hano nabuze uburiri, ariko noneho umaze guta umuco pe. Si Mukamusoni. Izo ntebe ziruta umufariso nziza aha Nose ngaha. nta hantu ho kuryama ngo usinzire, Mukamusoni? None- Kuri ahantu ho kuryama nyine ukota akazuba. Ariko ndarenganye. Nose Mukamusoni, Tazuba nshaka tugere no gufatana ifoto nanje koko. Ifoto Tugafata se y'iki? n'amafoto. Amafoto dufite muri alubumu yuzuye hariya twafashe mu bukwe ari hehe? Se ari amafoto yo mu bukwe nawe uje, reka Mukamusoni, uzi ko nari ndakana meze ukuntu utamenye ukuntu Umaze nsa. Umaze kuntera, uzi ko wahise uzana amagara, uzi ko tugiye kuja mu murenge wazanye ubuzima. Oya, ariko nawe uje, reka Mukamusoni, ari amafoto. Uri Nose umeze nabi. Nose ntidugende no ako, Mukamusoni, tujona ko mu yandi mazu baje bagenda bagafotora ifoto nziza nziza bakamenekana muri saro. Natwe Ubwo turazifite we. Oya Mukamusoni, ziriya Karo, foto. reba ya foto uri gukurura igishungi canje inyuma, wayibonye? Ndayibona ko ntabwo ari nziza ku buryo Yes, twoyimanika. we yari nziza. Oya pe, iriya foto si yari nziza pe, ahubwo yari yihanganye ni iriya twatwuriye igiti, ruriye igiti uri kunkurura akaguru, niyo yari isa kandi nziza, ko nayo yari yijimye, ntibiri kugaragara pe. Yari Ntabwo twebwe. yijimye nyine, nanjye niyo mpamvu ndayikunda. Nyine Ariko iri iri gukurura urushungi, urabona mana we, n'amarenge, ibirenge biri kugaragara. Oya, Mukamusoni. Udukweto turi kugaragara. Ni ukuri ko Imana, iriya foto yari nziza pe. Mukamusoni, reka Twoyimanika. tugere turafata amafoto gusa, ntabwo turakora. Oya, nje ntaho nja, ni ukuri Karo. Okay, nureke nkagikenyerera. Oya Mukamusoni, Turagenda. nawe Ariko- ureka, Mukamusoni, nta muntu wo kuri bishi wagenda wambaye kino kintu kimeze Ni gutya. ukuri bwo Nukuri. ntaho nje. Umva kubwira, Mukamusoni, Ntabwo naje kwambara ubusa nimba pe. ubyanze rero, ubwo njewe ngenda ndagiye, turagusize. Genda, ariko nta Nta kibazo kundi. njye Ndagenda. bitwaye. Nta Genda. soni. Nimba ufite undi mugore, niba hari n'indaya ugiye kuba uri kumwe nayo mu Ntabwo mazi. twapanga ibintu uguze uri kubinyama, uri kubyica. Genda, birakureba. Ndagiye.